Bamaze kurara bapakiye, baravuga ngo igihe kirageze cy'uko tugomba kwerekeza ku nyanja tukajya kuroba. Tuvuge cyane amena, aleluya. Amen. Aba bagabo baragenda, bamaze guhaguruka, bahagurukanye indobani, binjira neza mu bwato. Aleluya. Amina. Aleluya. Amen. Njye kukubwira ngo aho waburiye niho ugiye kubonera. Imana ishimwe. Aho waburiye niho ugiye kubonera. Baricara, baribaza, baratekereza: uyu ni mama Rudomboro, uyu ni mama Puresi, uyu ni Roje. Mwami, igihe twasengeye, Mana, igihe twagendeye, Mana, imihanda twafashe, edebide eniwidimo tundura. Barongera barajugunya. Bakimara kuzijugunya, bafata ifi nyinshi cyane, barembuza bagenzi babo. Yewe yewe, mama, Imana iraje. Ikimara kuza barabimenya, ikimara kuza ibyo birahinduka. Zamura haleluya, haleluya. Akimara kubivuga gusa. Akimara kuvuga, akimara kuvuga, akimara kuvuga ngo tera urucundura, wibuke kangaha niho yaburiye, niho waburiye. Iyi nyanja nibyo wamva, aya mafi yabonetsemo ariho wayaburiye. Nje kukubwira rero, aho waburiye niho ugiye kubonera, aho byangiye niho ugiye kubonera, aho ngaho, aho ngaho. Tuvuge cyane amen. Amen. Twongere twikirizemo gakeya cyane amen. Imana ibahereze umugisha kandi Imana ikomeze kutwishimira. Tujya kuganira ku ijambo ry'Imana, naho intego ivuga ngo aho ngaho waburiye niho ugiye kubonera. Tuvuge cyane amen. Amen. Aho ngaho waburiye niho ugiye gukora iki? Kubonera. Niho ugiye gukora iki? Kubonera. Hariya akazi kaburiye, hariya byangiye, niho bigiye gukundira mu izina rya Yesu. Naranye umubabaro mwinshi, ariko ndabizi neza yuko iyo tukimara kwinjiramo hano, tugatera intambwe tukinjiramo hano, byose bihita bisigara hehe? Hariya. Tukumva ikintu Imana ivuga. Kabiri, wikwita ku cyo abantu bari kuvuga, ahubwo ita ku cyo Imana yavuganye ntawe, kuko icyo yavuganye nawe nicyo gifite agaciro kurenza icyo abana b'abantu bavuze. Tuvuge cyane amen. Amen. Haleluya. Ikindi, nubona umuntu muri kugendana, ukabona ni umuntu w'umumaro, higira umuntu uza ngo umugukureho kenye ko yiboneye, ahubwo komezanya n'uwo muntu, wabona ariho Imana igiye gukorera, agahirika iriya Yeriko. Koma ana we, haleluya! Kuko birashoboka ko uyu muntu muri kugendana yaba ari we Imana igiye gukoresha, akaza guhirika iriya Yeriko, kuko ijambo ry'Imana riratubwira ngo mba muri mwe, kandi ngendera muri mwe, kandi nkorera hehe? Muri mwe. Kandi nkorera muri mwe. Rero nta muntu nge uzigira unkura ku muntu ndi kugendana nawe, kandi ndi kubona ko ari kunshyira mu nzira nziza. Aleluya. Niba uri kubona, ukabona umuntu muri kugendana, ukabona muragera mu nzira akakubwira ngo fata akaji, Fata akaji. mwava aho muvuye akakubwira ngo duce hariya kuri Ducanga. Uwo muntu. Uwo muntu. Ubuzima bwawe. Hey, mwaba muvuye ahantu akakubwira ngo duce kuri viziyo, akakunagamo akantu, akagutambagiza, akaguherekeza, mwagera aho mutandukanira akakubwira ngo genda ugereyo amahoro, nawe ukamubwira ngo genda ugereyo amahoro, yagera mu rugo akakubaza ngo wagezeyo, nawe ukikiriza ngo yigo, nawe ngo yigo. Nawe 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 Naho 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 byagenda bite? Turakwemera Yesu we. Turamwemera. Turakwemera, ntituzakuvaho, tuzakunambaho. Turakwemera, turakwemera Yesu we, turakwemera. Haleluya. Yesu we, turakwemera. Turakwemera Yesu we, Tugiye gusoma ijambo ry'Imana tugiye gusanga muri Luka. Hanyuma nubona mugenzi wawe hari icyago kimubayeho, ntukamwishime hejuru, kuko ejo mu gitondo bizahinduka nawe bikagenda neza, Imana igatabara. Tuvuge cyane amen. Ubwo buzima wicayemo ntabwo ariko buzahora, ejo buzahinduka wicare mu bundi buzima. Tuvuge cyane haleluya. Izo ntambara wicayemo ntabwo ariko zizaguma, ejo zizahinduka wicare mu bindi bindi. Tuvuge cyane amen. Ejo hari aho duherutse kujya, ngenda nacapye. Nacapye, nagerageje bihagije, nkubitamo akantu k'agakweto keza kari sinyari. Smart we. Ni smart. Reka nicyo nkwemerera, nicyo. Noneho nkubitamo n'izindi myenda zigezweho iki gihe, zisa nk'iz'umuntu mbonye. Yego. Yambaye neza nuko. Bisa pe. Noneho ndagenda, ngeze mu nzira ku muhanda, umuntu umwe aransuhuza. Amaze kunsuhuza ambwira ijambo rikomeye, arambwira ngo: "Tumenyereye yuko iyo uri hariya mu materaniro uba wambaye ukundi kuntu bitandukanye, naho na zino myenda urazigira?" Na zino myenda. Tuvuge cyane amena. Na zino. Rero ndagira ngo mbatangarize ngo uyu murimo wa papa, uyu nguyu wa papa, uyu nguyu wa papa, uyu nguyu, uyu ngaha nkigera inaha, hari inkweto y'umukara nagiraga, najyaga mbyinira ahangaha. Noneho ejo bundi sinzi ukuntu Imana yankubise indi y'indorogwomo, ariko ntabona ngo kwibyinisha nkabona ntibiri gukunda. Sha, ndagenda mpita nzana iyi ngiyi. Iyi ngiyi rero, sha, ntabwo imbangamira. Niyo mpamvu iyo nje hano nza nyambaye. Ejo bundi umuntu twarahuye maze arangije arambwira ngo: "Nari nzi yuko ugira indi y'umutuku gusa, mfite n'izindi." Amen. Ayo ni amavuta. Ayo ngo ni amaki? Ni amavuta, ni amavuta. Aleluya, aleluya, aleluya. Tujye gusoma ijambo ry'Imana tugiye gusanga muri Luka, ibice byaho 5. Hanyuma niturangiza dute turisengeramo. Imana ibahereze umugisha. Amere umuntu mikoro asome. Yesu arobesha ifi nyinshi. Yesu arabesha ifi nyinshi. Yesu yari ahagaze mu kibaya cy'inyanja ya Genesareti. Soma neza sha, wiza yayo muba. Yesu yari ahagaze mu kibaya cy'inyanja ya Genesareti, nuko abantu benshi bamubyiganaho. Nuko abantu benshi bamubyiganaho. Ngo bumve ijambo ry'Imana. Bumva ijambo ry'Imana. Ngo bumve ijambo ry'Imana. Abona amato abiri atsitse ku nkombe y'inyanja, ariko abarobyi bari bavuyemo bamesa inshundura zabo. Yinjira mu bwato bumwe bwari ubwa Simoni, amusaba ku Yinjira mu bwato bumwe bwari ubwa Yinjira mu bwato bumwe bwari ubwa Simoni, amusaba amusaba kuwutsuraho kumutsuraho ho hato ngo buve ku nkombe. Aricara yigisha abantu ari mu bwato. Arangije kuvuga abwira Simoni ati: "Igira imuhengeri, mujugunye inshundura murobe." Simoni aramusubiza ati Simoni aramusubiza. Simoni aramusubiza ati Simoni aramusubiza ati Simoni aramusubiza ati Simoni aramusubiza ati Simoni aramusubiza ati: "Databuja, twakesheje ijoro dukora cyane, nyamara ntacyo twafashe. Ariko kuko ubivuze, Ariko kuko reka nzijugunye." Reka nzijugunye. Bakibikoze, Bakibikora, bakibikoze, uwo mwanya bafata ifi nyinshi cyane, ifi nyinshi cyane, ndetse inshundura zabo ndetse inshundura zabo zenda gucika. zenda gucika. Barembuza bagenzi babo Gusa bagenzi bari mu babo bundi bwato, bari mu bundi bari mu bundi bwato, bari mu bundi ngo baze batabare. Baze batabare. Baraza buzura amato yombi, Baraza buzuza amato yombi, bituma yenda kurengerwa, bituma yenda kurengerwa. Simoni Petero, Simoni Petero ngo abibone, abibone, abibone ato yikubita imbere ya Yesu ati: "Va hano, ndi databuja, vaho ndi databuja, kuko ndi umunyabyaha." Twakire neza ijambo ry'Imana. Hanyuma. Hanyuma tugiye kuvuga kuri iri jambo gatoya mu minota itari myinshi. Iminota ntabwo ari myinshi. Imana ishimwe. Irasha ira tuvuge cyane amen. Ariko Mana uhimbazwe, basi uhimbazwe ko ushoboye byose. Amashyi, komera Imana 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 amashyi. Sema haleluya. Jya kuvuga gato kuri aba bagabo Petero nande na Simoni. Aba bagabo bari abagabo b'abarobyi ndetse b'abahanga. Tuvuge cyane amena. Bwarakeye mu gitondo barara bapakiye. Bamaze kurara bapakiye baravuga ngo igihe kirageze cy'uko tugomba kwerekeza ku nyanja tukajya kuroba. Tuvuge cyane amena. Aleluya. Amen. Aba bagabo baragenda bamaze guhaguruka, bahagurukanye indobani dore ngiyi. Aleluya, aleluya. Bahagurukanye indobani. Iyi ndobani bamaze kuyihagurukana, bahagurutse biziritse, bari biteze mu mutwe, bari bahetse ibaga. Iyi baga yari irimo ibikoresho. Nje kubwiriza abantu banyumva, ntabwo mvuga batari bwumve. Oya turahari. Nje guhanurira abantu bakuru, ni ukuri kwishobora byose. Bamaze kugenda, baragenda ku wa mbere, baragenda ku wa kabiri, baragenda ku wa gatatu, baragenda ku wa kane, baragenda ku wa gatanu. Aleluya. Bageze ku nyanja baricara. Bamaze kwicara, bakuramo ibyo bajyanye byose. Barangije bafata urucundura, bafata indobani bajyanye. Bageze ku nyanja barategura neza. Bamaze gutegura baragenda. Sasa rero binjira neza mu bwato. Aleluya. Amina. Aleluya. Amen. Nje kukubwira ngo aho waburiye niho ugiye kubonera. Imana ishimwe. Aho waburiye niho ugiye. Haleluya. Hariya. Hashika umwana vese. Baragenda bafata icundura zabo, binjira mu nyanja, baratangira batera ya hakurya. Bamaze gutera bararinganiza neza, barakomeza baragenda bazenguruka inyanja yose, barakomeza baratera, barakomeza baratera, barakomeza baratera. Haleluya. Imana ishimwe. Ijoro ririra, amanywa araza. Bumaze guca bajya kureba ko ari icyafashwe. Bagezeyo basanga ntacyo. Twagendaniye. Bagezeyo basanga ntacyo. Babonye ntacyo, bafata umwanzuro wo kuzinga ibyabo. Barabizinga, barabizinga. Bamaze kuzinga baratwara, baravuga ati n'ubundi nubwo twateze ariko ntacyo twabonye. Zamura haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Baricara baribaza, baratekereza. Uyu ni mama Rudomboro, uyu ni mama Puresi, uyu ni Roje. Mwami, igihe twasengeye, Mwami, igihe twagendeye, Mwami, imihanda twafashe, edebidelasiti eniwidimo. Petero abaza Simoni ati se mwana, bati simera ukuri umuhanga? Undi nawe aramubwira ati yego. Bati se nawe simera ukuri umuhanga? Ati nawe ati yego. Undi nawe aramubwira ati: "Se ntabwo uzi ko twazamutse kizabonwa?" Bati: "Ubu se Imana yaba yaratwumvishije?" Bati: "Nawe yimbarize." Undi aramubwira ati: "Se nagiye kubaka tutaravuganye?" Bati: "Mwaravuganye." Ati: "Ariko ntabwo nzi uko bimeze, ariko nkuzaniye ijambo, njya kukubwira ngo aho ngaho byangiye niho bigiye gukundira." Barangije barahaguruka. Bamaze guhaguruka, barongera bafata ibintu byabo, barongera barabizinga. Bongera ushyikirize bya bintu byanjye hano. Bamaze kubizinga, bashyira mu ibaga, barangije baraheka. Bakimaze kwicara, bakicaye aho ngaho, batarahaguruka ngo bagende, bajya kubona aramanutse, bajya kubona araje. Mfashe ivugabutumwa, manuka gatoya. Bajya kubona aramanutse, araza asanga baricaye, asanga baricaye. Arangije arababwira bati: "Mbe wambwiye ma igihe cyose wasengeye aho se gihagije? None se iri joro se twaraye hari ikintu twafashe?" Ntacyo. Hari na kimwe? Nta na kimwe. "None se ibi bintu ugiye uri kumbwira, uzi ko biri bukunde? Databuja, waba wamenye yuko naraye ijoro nta kintu mfashe? Wabimenye?" Nabimenye. "Hanyuma se ko Ariko none ariko haleluya, ariko noneho Jugunya. Urababaye. Oya, nanjye ndajugunya urushundura. Fungura, fungura. Ah, komera, komera, komera. Yesu. Tujugunye incundura noneho. Habe nanjye ntatangwa Yesu we. yavuze. Nanjye ndajugunya. Yesu yavuze. Yego. Iyo Yesu yavuze, Biremera. byose birakunda. Akimara kuvuga, Haleluya. arababwira ngo: "Mwaraye ijoro, Haleluya. ariko ntacyo mwafashe." Ariko Ntacyo ntacyo. Sawa, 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 sawa. Sema haleluya. Tujugunye incundura. Akimara kubivuga, akimara kuvuga atyo, Petero aramubwira ati: "Databuja, twaraye ijoro ariko ntacyo twafashe, ariko kuko bivuze turajugunya." Bafata incundura, barongera barajugunya. Bakimara kuzijugunya, bafata ifi nyinshi cyane, barembuza bagenzi babo. Yewe, yewe, mama, Imana iraje. Ikimara kuza barabimenya, ikimara kuza ibyo birahinduka. Zamura haleluya, haleluya. Umva hano, umva hano, tugiye gusengera pa. Komera. Elasticity mole enema. Umva hano, tugiye gusengera. Byaranze, urabizi. Yesu ntabwo yari yakavuze mu kazi, byaranze. Yesu ntabwo yari yakavuze. Umaze iminsi udepoza, biranga. Byaranze. Ntabwo yari yakavuze, ariko nubwo byanze, Yesu aramanutse. Akimara kugusanga muri icyo kibazo, ntabwo ari bwite ku ntambaro umazemo iminsi. Arakubwira ijambo rimwe, arakubwira ngo: "Ihangane gato unyumvire, wongere utere, wongere utere, wongere utere, wongere utere, wongere utere." Helalalalala. Ukimara gutera mu rucundura, abantu bagize iyerekwa kare, bano barigize. Urakoze cyane. Ukimara zamura haleluya. Amen. Akimara kuvuga ngo tera urucundura, wibuke kangaha niho yaburiye, niho waburiye iyi nyanja, nibyo wamva aya mafi yabonetsemo ariho wayaburiye. Nje kukubwira rero, aho waburiye niho ugiye kubonera, aho byangiye niho ugiye kubonera, aho ngaho, aho ngaho. Zamura haleluya. Amen. Haguruka dusenge. Haguruka, haguruka, haguruka. Isunaga urucundura. Haguruka dusenge. Umva, hano tugiye gusengera aka kanya. Umaze iminsi nta message wacira, umaze iminsi mu rugo byanze, umaze iminsi nta kazi, ariko bikimara gukunda, ndagira ngo ngutangarize ngo uwagize iyerekwa yarigize, ahita abona yingura urucundura, ahita ajugunyamo. Ukimara kujugunyamo, uko kwizera wazanye biraza gukunda. Tambukana nawe icyo ufite ujugunyemo, uhite wakira, uhite wakira igitangaza. Jugunya, jugunyamo, jugunyamo. Jugunya mu rucundura, jugunya mu rucundura, jugunya mu rucundura. Apalasikotidiomaekwa elalalalala. Noneho tujugunyemo. Ukimara gukunda, iyo business irakunda, uwo mugabo araboneka, urwo rugo rurakomera. Yo! Amen. Hallelujah. Yesu, Yesu, Yesu. Asante. Dusenge, dusenge. Pita tekotisi, wengera uzamure haleluya. Ahantu tugiye gusengera byaranze, ariko iki gitondo kuri aya masaha urwo rubyaro rwaranze, ariko tukimara kugera mu rucundura, bikimara gukunda, biraza kwemera, biraza gutungana. Mama, wikwigirira nabi, hetanasiri winima, wikwirwanirira buretse gatoya. Impamvu bikimeze gutyo ni uko Yesu atari yavuga ijambo. Yesu navuga ijambo, abaturanyi barabimenya. Yesu navuga ijambo, kara gasuzuguro karacika. Yesu navuga ijambo, bakwanditseho birarangira. Yesu navuga ijambo, urarongorwa nk'abandi. Yesu navuga ijambo, ako kazi karaboneka. Zamura haleluya. Tugiye gusenga, tugiye gusenga. Yesu akimara kuvuga ijambo, Yesu akimara kuvuga ijambo, Yesu akimara kuvuga ijambo rimwe gusa. Mama, reka nkubwira, Yesu akimara kuvuga ijambo rimwe, papa, hedomiko perasitiridimo erawisarawideko kostisarawidiba. Mama, Yesu akimara kuvuga ijambo, biraza gutungana. Yesu akimara kuvuga ijambo gaho, Yesu akimara kuvuga ijambo, kuvuga ijambo, abo barozi baragenda. Yesu akimara kuvuga ijambo, iyo karande iragenda. Yesu akimara kuvuga ijambo, ayo madeni ararangira. Yesu akimara kuvuga ijambo, ako gasuzuguro kararangira. Yesu akimara kuvuga ijambo, zamura haleluya. Imana ishimwe, Imana. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe, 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 ishimwe. Mwanya we dusenge, dusenge. Haleluya. Bakwikirize. Hallelujah. Bakwikirize kandi. Haleluya. Haleluya. Amen. Ni ijambo rimwe gusa. Rimwe gusa, rimwe gusa, rimwe henama, rimwe gusa, rimwe gusa. None ahangaha Yesu yarivuga, Today. tugahita dufata rutema ikirere. Today. None aha Yesu yarivuga, Today. ako kazi kakaboneka. Yes. None aha Yesu yarivuga, Abantu abo barozi bakugeza tukagubwa bakarangira. neza. None aha Yesu yari. Turi muri aya mavuta. Turagushimye. Dorastimon, tugiye gusenga. Mubyeyi wacu, umuyobozi dukunda twese, agiye kutuzamura isengesho aho byari byaranze bikunde. Ariko turi muri aya materaniro, Imana iramwe gikuyemo inkuru mbi muri aya materaniro, niko Imana ivuze. Hediwidemosaradiwini, bantu bari bafite abantu barwaye, mukomere, ntabwo izo nkuru mbi muzumvishije. Hedubilastiko. Ishimwe. Enema kompe, nawe umaze iminsi diporome iryamye, waragerageje hose biranga, ariko Yesu, Yesu aratabaye, aravuze ngo atanze akazi muri aya materaniro. Imana ivuganye nanjye, irambwiye ngo abantu barimo hano b'aba agent, Imana ibakuriyeho ibihombo, niko Imana ivuze. Turi muri aya materaniro, Imana ivuganye nanjye, irambwiye ngo ishyigikiye buri muntu wese wateranye kuri uyu munsi. Mwakira igitangaza, mwakira gutabarwa. Tangariza umuntu mwegeranye, mubwire gakira igitangaza cyawe, mubwire gakira igitangaza cyawe. Mukomange, mukomange, mubwire gakira igitangaza cyawe. Zarawidemokopre idewidemara.